Kubasuhuza abakunzi ba YouTube channel yacu Impanda TV, biswa mukunda ibihangano bya Pastor Apotre Kinombe, reka tumwakire muri uyu mwanya. Nahereye mu buto bwanjye niruka inyuma. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba YouTube channel yacu Impanda TV, mukurikirana ijambo ry'Imana tuba tunyuzaho. Bene data, Imana yaraturinze, turagarutse tugeze hano tugihumeka. Imana yo mu ijuru haba icyubahiro. Ndabizi yuko twaburanye ibihe byinshi igihe twaduherutse twize ku ijambo ry'Imana, ariko nifuzaga yuko n'uyu munsi kongera tugasubirana tukaza guhura. Naraye nsenga Imana nimfashe uyu munsi kongera guhura, uhabwe icyubahiro. Imana ugira neza, ufite imbaraga, ufite imbabazi, turakwinginze ngo twe tugeze muri ritoraniro ukomeze udufashe, uturinde urukana abadayimoni mu izina rya Yesu. Turakweretse iri torero ryawe, tugiye kwiga ijambo ryawe. Turakwinginze ngo nice mu mitima, nice mu matwi ngo rihinguke mu kundi, ahubwo rishinga imizi mu mitima yacu. Haleluya! Torero bwoko bw'Imana, nongeye kubasuhuza none nkuko bisanzwe, kongeye turasuhuzanya. Ariko mbere yuko dutangira nkamanza basuhuza, ndabizi yuko mugenda munkunda cyane uburyo nigisha ndetse n'ijambo ry'Imana, uburyo tugomba dufatanya. Bakristo bavandimwe bwoko bw'Imana, dufatanyije umurimo. Ndabingize ngo numukomeze mwumve ibibwiriza byanje mbanyuza no kuri YouTube. Nanone hari abantu batabasha gusobanukirwa Bibiliya, reka manze mbasobanurire impamvu icyo Bibiliya ari cyo. Ikibazo cyababazaga ngo Bibiliya ni iki? Bibiliya ni urwunge rw'ibitabo bitagatifu dusangamo ugushaka kw'Imana, kandi bikubiyemo amateka yacu yaranze ugucungurwa kwa muntu. Hano baratubwiye ngo isezerano. Nacyo ndashaka kugira ngo manze nyibasubize bene data, kugira ngo yamatsiko by'abibazo n'abasigiye bimanze bishire. Isezerano risha ni igihango Imana yagiranye n'abantu bose ibinyujije muri Yesu Kristo, rikaba n'indunduro y'isezerano rya kera. Bene data, reka tumanze mbabyire iri sengesho rya kera icyo rishatse gusobanura. Kuva na kera Imana yihitiyemo umuryango wa Isirayeli mu yandi mahanga yose, igirana w'isezerano kugira ngo uyimenye, uyikunde, uyibere umuhamya mu yandi mahanga yose, uyibere umuhamya mu isi yose, kandi nawo iwubere umubyeyi. Bibiliya itandukaniye n'ibitabo. Bibiliya itandukanye n'ibitabo kuko ari igitabo kiyobora abantu ku Mana, naho ibindi bitabo bikayobora abantu mu bumenyi busanzwe. Aha batubwiye yuko Bibiliya ari igitabo kiyobora ku Mana, naho ibindi bitabo byo biyobora ku bundi bumenyi busanzwe. Bene data, reka dukomeze. Bibiliya kandi ni igitabo cy'ijambo ry'Imana, mu gihe ibindi bitabo bikubiyemo ubwenge bw'abantu. Aha batubwiye yuko Bibiliya kandi ari igitabo cy'Imana, naho ibindi bitabo bikubiyemo ubwenge bw'abantu. Bene data, tukujyana kunguka byinshi, reka dukomeze kumva. Bibiliya ni twigisha imiterere y'isi na kamere y'ibiriho byose nk'uko ibindi bitabo bibigira, ahubwo iyo iduha inyigisho y'iyobokamana, bityo ikatumenyesha Imana ubwayo n'icyo yaturemeye, kandi ikanadusobanurira uko tugomba kwifata kugira ngo bigereho. Ibyanditswe bitagatifu bitwigisha ku buryo budasubirwaho kandi butayobya amahame yose umukiro wacu ushigikiyeho. Kungutse ibintu byinshi, kumvishe uko Bibiliya itandukanye n'ibindi bitabo. Batubwiye yuko bene data munkurikiye mukamukureba ijambo ry'Imana, namwe turi muri iri torero. Batubwiye yuko iri jambo ry'Imana ari ikintu cyiza cyane. Bibiliya ukuntu itandukanye bagiye badusobanura itandukanye n'ibindi bitabo. Data, kubw'urukundo ijambo ry'Imana
twagiga umunsi ugahita n'izindi zikaza, ariko tuba tukwiye gukoresha igihe neza, tukamenya niba ari ugusenga tugasenga, niba ari ugukora tugakora. Icyangombwa ni ukukiza, ukirinda satani, ukirinda ingeso mbi za satani, ukazamagana mu izina rya Yesu. Mwene data ndakwinginze ngo ngwino dufatanye uyu murimo, wowe uri kureba ibibwiriza byanjye ndetse nawe twicanye hano muri studio tukaba turi gukorana. Ndakwinginze ukomeze ukurikirana ijambo ryanjye, nibasha kugenda uco uzahabwa icyubahiro. Uri Imana irinda abantu, uri Imana ibabarira, uri Imana ifite urukundo. Niyo mpamvu tukwisunga. Nyagasani ibyo byose tubivuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.